kukiza kuva mu mukino kona kipe transporo agiye kwitera kapteni mwenyewe mwireke ve mwana wahantu hakurya imbura buturo iminota 20 ishize mu kino utangiye attention keve Ikipe ya Bugesera ubusa iminota 22 Rayon ifungura amasamu Bugesera yitekerezaho kabisa n'abantu amasamu arakaza makartire yongera ryama ashora ko yababaye ariko ngo team manager ikipe ya Bugesera ndamubona abita Dinyo agenda abwira umusifuzi wa mbere gitambaro karango Justin abwira ati kondi vuyemo igitego wanze gusifura ruje bari barariye uratwibye rwose ndetse na coach Pablo toza wungirije hari ingingo muri Bugesera abwira umusifuzi aturatwibye ni nawe bavuye igitego ariko umusifuzi arababwira ati nange ndu umuntu byashoboka karango fise umusifuzi wa mbere we gitambaro umusifuzi muzamahanga kuva muri 2015 imyaka ishize ari 9 afite badge ya FIFA imwemerera gusifura imikino muzamahanga urabana yuko aneceye bugufi nk'umuntu wemera yuko ashaka kwakoze ikosa cyane Hano ubwo rwose agize ikintu cyo gushidikanya Dinyara mwegereye amugira ati hano nago dushimishijwe nuko usifuye hari ingingo arabwa ati mwicare mutuze byarangiye twagitsinzwe cyemewe nta kintu cyo gukora iri bari kosa ariko bari kosa yigize ibyago none ari gatsindisha ikipe nago bari sawa attention atasaka turabenya rugabo umupira raho twara bizimana yanike abanyabugesera nabo bafite mpira urarenga ukura hanze nibyo aho ukura hanze nyarugabo umupira no gutereka imbere za muri ya Hadime Ndiaye iminota 24 Rayon Sport kimwe kipe ya Bugesera ubusa kabisano kuri stade itiriwe ikirangirire pere Kigali Pele Stadium hano rwose inyami josi nyamirambo sino mpira nyamaga twa cyane Yusu Diagne cyaka passe Attention Bugingo Akimo barazamuka birukanka bareyo Bugingo Akimo aramanga manga umupira baramutwara passe nyarugabo passe kaneza Auguste Bugesera captain wa yarofite attention umupira mucho Didier kaneza Faustin attention baracyafite abanyabugesera niyo mukiza pira muremure cyane hano mucho Didier junior mu ruhande rw'iburyo attention mucho Didier junior arayizamura ariko umupira bawukora neza cyane Pasa kwa kana mugerereje. Chomeka pasa neza cyane baramukandagira folunganya anga kugwa. Pira kwa Aziz Basane. Cenga baramukandagira bikomeye cyane hano. Baramukandagira bikomeye cyane. Yari kosa ry'ikarita y'umuhondo hano. Kabisa. Ariko umusifuzi Zeimana Isiak aravuga ati ni mukine ni mutere ku fura byo ngibyo byo makarita nta bihari. Kabisa tarimo pira muremure mbolenga awufungisha umutwe ariko Bati ukuye hanze mpira no kurangurwa n'ikipe. Ya Bugesera 25
Rayon Sport kimwe bugesera ubusa hanyuma abanywa ibyo kunywa bya NBG murabizi neza yuko biba bimeze neza cyane ha handi kubasoma aga arayikaraga imberezo arayifunga tsimbe attention Uyu musore twa Nsimbe yaragiye guterekamo igitego cyari gutungurana ariko iyo paro umupira ubona udafite imbaraga ariko umanukira ku ipoto rya kabiri urengera inyuma nta nubwo umuzamu wa Rayon Sport yarirwe ajya kuko ntabwo yari abyiteze ariko ku bw'amahirwe nyine ya Rayon Sport umupira uragenda uca inyuma y'izamu attention Atansi barazamuka bihuta barayo Adama aragapasa Kevin Muhire Golo Reyo Folunga Rayon Sport Forgagne Banza Fabareo Fabareo Rayon Sport Rayon Sport Rayon Sport Rayon Sport Passez à Kassamutre Services agatanga zazivuye kuri Captain Muhire Kevin ayirekuye ari ya pasi watanga n'ingwate muri banki bakagwereza miliyoni ijana pasi ya indi zira hasi ya pasi kabisa iza ikuwa ku butaka inyura hasi kabisa ibwira Folunganye ati koze kirenge gusa ibindi birirangiza Masa na warabikora neza cyane Folunganye Rutayizamu utangiye kuba umukunzi w'abareyo icyo bita ouverture de pied afunguye ikirenge gusa agitambika kuri poro yari irimo irerekeza imbere y'izamu y'icyaracyara ahindurira icyerekezo direction yayo arahindura gato y'ubundi asa n'uyizamu na gato yambara iramukundira irajya ndetse kuramushundura Rayon Sport Rayon Sport, Rayon Sport, Rayon Sport bibiri Folunganye. Ikipe ya Etense, ikipe ya Bugesera, ikipe ya Bugesera, Bugesera, ikaba ifite ubusa. Kabisa, minota mirongo itandatu. Iminota mirongo itandatu. N'itandatu. Iminota mirongo itandatu n'itandatu, Rayon Sport bibiri, ikipe ya Bugesera ubusa. Abakinnyi bose nk'uko byagenze kuri akorera avuye mu gitego cya mbere bayisaba bajye ku musifuzi wa kabiri w'igitambaro bamwuzuraho abakinnyi ba Mugesera hafi ahubwo no kumusunika ngo bamushyira hirya baravuga bati uriya mupira Adama ahaye kapiteni Kevin ntabwo abonaga ko yari ari muri oruje koko amasifuzi aravuga ati ariko mwahisemo gukina Nanjye mpitamo gusifura niba mwumva mwakora inshingano zose mubitubwire tubimenye eh bakemeza rero bahereze igitambaro mwisifuri eh angaha rero imakazi iracitse muri championnat y'Abongereza eh aya cyangwa abantu n'ubundi kefe tukimuvuga mupira kwa Roger attention bugingo aramusubiza passe attention Tarampira muremure gonga numutwe neza cyane lenga kanga Prince Junior ari kumpira akora Eric pira kwa Kaneza attention bo Tarampira hirya gato cyane cyadukunda Eric ni Bugesera minota ine bongeyeho sani saha iraza kuba irangira umuvandimwe yitwa Ayaba Polin ari muri Canada aravuga ati ni gakimu ntago ari hakimu yavugaga mu vandimwe muri RG ati ni gakimu
Boni, tumusuza Grand Frère Boni rero muri leta zunze za America n'abandi benshi cyane batukurikiye bari hanze y'igihugu. Wabonye ko ikipe ya Mukura yishyuraga? Eh? Wabita Jaliru Abdul Mukura kimwe musanze kimwe macanda rangi. Kimwe kimwe. Eh katabwire nuko izindi match wa mugani ku bindi bugazisho. Amagazu bitatu. Malanda Destin. Wamunye kwangwa wa munyakongo Brazzaville. Amagazu bitatu etenseri bibiri. Matse nukirangiye tensebe yikubisikimbuso cha gatatu hari abantu kuri stade umuganda baryamira rimwe hasi bose bararambarara bitatu by'amagazo kuri bibiri bya tensebe tago bitanu mu mukino match tubura ko ari komeye cyane pore sana kuri tensebe ubwo rero nuko bimeze akaro kemeze kufra chipe transport mu gihe tukireba ahandi hose ko birangiye kufra chipe transport bakayoko agaza ku mpira ndetse na